Mufata akaboko, mbwira motari agiye kumutwara mota, mpita mubwira ati: "Va aha ngaha, agenda." Motari aragenda, yakaranyishikuza, arirukanka, ati: "Ngiye Sodoma, ngiye gushaka, ngiye gushakira indangamirwa, njye ntabwo narana." Kandi ikibi cyo ngo niyo yazishyuye ntabwo azishobora, ngo yifashishe motari we akamufasha. Urumva mukira. Fana amaze guhura n'abahungu benshi bamuhemukira. Bamutekera imitwe. Bamutekera imitwe, baza bakamurya amaturu ubundi bakigendera, bagasubirana n'abagore babo nk'uko yabivuze, bakaza bakamurya amaturu, bakamurya amaturu, bakamurya amaturu, bakamurya amaturu, bakamurya amaturu, bakigendera, amarawundi menshi. Barya amaturu. Bakigendera. Bigendera. Ibyo bintu nawe byamutera ntuza depression, kubera yuko baza bagasubirana n'abagore babo ntibabane, kandi nawe aba ashaka kubaka urugo kugira ngo nawe abone aho uwo mwana, cyangwa nawe yicare mu rugo rwiwe, abe umuntu. Agafata Ariko amaturu umwanzuro wo baza kubikora. bakamurya, bakamurya, bakigendera, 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 bakigendera. Akantu k'amaturu bamurya. Amaturu. Ako kantu k'amaturu. Kiro garuka hano, kiro garuka hano, kiro garuka hano. Ibyo ya, reka mbasuhuze mwese abakurikiye MC Peter TV Show, mbabwire ngo nakagaruka, ni wa munsi wanyu, ni bya bihe byanyu byiza tujya tugaruka, tuza kubareba, tubasuhuza, aha dusuhuza abari hanze, abo twita diaspora, abari mu gihugu hagati, tubabwira ngo umunsi mwiza kuri mwese. Uyu munsi rero, niba mubireba neza, murabona abatumirwa beza cyane, abantu beza cyane, harimo abo mumenyereye kuri MC Peter TV Show. Tuba turi kwinywera ka Panaché, twimereye neza. Fani ngo arwaye inzoka uyu munsi, ntabwo agotomeye amazi. Ko mwabinyimye se? Mushaka ko mbaraburira? Reka mbahe akanya babasuhuze, babibwire, maze mubamenye, ubundi dukomeze twiganirire. Agotomeye amazi. Amazi se ni ibiki mu rugo? Ntayo nasize. Musuhuze, musuhuze. Ihora igira, kandi buri kwezi twishyura amazi. Njye mba ndimo ninywera ka Panaché. Ku bantu bari kunywa bakurikiranye iki kiganiro, bon appétit kabisa. Bavuga ngo cheers ku bantu bari gusoma, bitewe n'icyo uri gusoma, wenda nimba uri kunywa n'abari amazi, gusoma nimba base. Abari gusoma n'igitabo, ngo nuko. Ya, ntabwo abibwiye, ariko arababwiye ngo mwese cheers, ngo abari gusoma mwese muryoherwe ni kiroso wanyu. Yego, gira gutya, hari akantu kagiye mwena. Bo Fani, amahoro y'Imana, gusigaye ari kuba Kicukiro. Reka, reka, reka. Wari Ahubwo mu Gikondo. Nyamara mbona hari abantu bazanamfungisha, umuntu wagiye gutanga amakuru ngo Kicukiro nubahe. Urabona ni ugufungisha ko ahubwo ari abakunzi baba bashaka kumenya amakuru yawe. Wapi, njye mba Igikondo, banampaye préavis, ubu ngubu ngiye kwimuka. Kubeshya ni iki? Nako ndimuka se nta n'amafaranga. Mbese urumva bafite amakuru batazi nyine ko ugiye kwimukira Kicukiro. Kicukiro se njye nabonye amafaranga yo kujya kugira kwimukira? Nanjye imibare yaguye mu ko abandi nta kintu ndiho. Abantu rero mukurikiye MC Peter TV Show, murumva ko Fana ari mu kaga niba bamuhaye préavis ze kandi atarateganya n'aho kwimukira. Murumva atari ibibazo? 50,000 imbere n'inyuma, nimba ndabona inzu ya 50, kandi hari abishyuza amezi 2 nimba atari 3, ahantu hose wajya. Peter, ko nzi ko wari uri kubaka mu minsi yashize, ntabwo urasoza ngo umuhe mu muryango umwe byibuze? Fani ko ari umukobwa wawe, nawe ari umwana wawe, ntabwo urasoza ngo umuhe mu muryango umwe abe gukomeza asiragira? Peter se ko yibereye umuntu wo mu ntara, nawe Fana akaba ari umunyamujyi, ntabwo yawusohokamo ngo keretse barashe. Reka, twe dukorera muri uyu mujyi wa Kigali, gufata amatike ajya hariya, n'ubundi amatike iyo yabaze usanga yishyura inzu mu mujyi wa Kigali. Ariko amakuru mfite nuko Peter nyine bamuzi. Noneho reka nibwirire abantu badukurikiye yuko Fani, ubwo by'umwihariko abakomisiyoneri, murumva ngo afite 50, ni mumushakira inzu kandi yishyuwe amezi 2, kandi amafaranga, kandi nziza, kuko Fana akeneye inzu byibura y'icyumba na Ibyo salo. Turi kuvuga kuri kubikweba, turimo turavuga ngo Bamushakira 20, yishyura amezi 2. Nkawe umaze kuba landlord. Yuzuye 50. Nkawe umaze kuba landlord, nta muryango ufite ngo mu Inzu, umuntu ufite inzu y'icyumba na salo, ifite amakaro, plafond ya languette, ku 20,000 byawe, uhita umbwira, nako byanjye, uhita umbwira nkwishyura amezi 2 n'igice, kuko urumva ni 50,000. Ubwo ni 2 10 n'ay'imodoka yo kukwimara, ariko se ubundi si matera gusa n'intebe ziriya, cya kimoto nticyakwimura cya 5? Moto ya 5 yakwimura, ntabwo ari ngombwa. Nzamuha umusada wo kumwimuza. Aha. Ndetse nibiba ngombwa n'imbeba njya kuzikubita, kuzirukana. No kumumarikira supanete. Ejo bundi baranazimaye ku kagari, ntabwo ndazimanika. Supanete wajya kunywa? Hari ebyiri. Urayimpa? Nta kibazo. Fani, gira gutya. Tusigaye twite. Gira gutya, igicucura. Ya, biravugwa hanze aha rero. Banarabaza kiroze ngo usigaye utwite kuri muri iriya supaneti. Supaneti ariko zihabwa umuryango, supaneti zihabwa umuryango, zihabwa abana. Nabuze supanete kandi biri seri ko hari igihe nagiye kugura Urabizi ko nta supanete kintu mu wakwima muryango bucece mu Ariko kandi burya uba warazifashe hano kuko barazitanze. Nanjye mbimenya ko utazifite, nayo kubabwira ukajya kuzifata. Nabuze igihe nagiye no mu mujyi mbura ahantu zigurira. Hano muri uno mujyi wa Kigali, muri uno mujyi wa Kigali. Kandi igira gutya ngo Byiza ry'Imana, ndabivuze no muri commentaire, njyewe nintaguha supanete bampaye ebyiri, uri kunyumva? Kandi umukozi nagiraga naramwirukanye, nta mafaranga mfite yo kwihembera umukozi. Iyo ni nafashe yari iy'umukozi, birangira amwirukanye, sindazimanika. None se Njye nguhe imwe, indi nzajya nyiraramo. Waretse se wundi kuvunika, ko n'ubundi akeneye supaneti kandi iryamamo umuntu umwe, ubwo akaza aho umukozi yaryama akajya haryama akayiraramo? Ese kirose nta mugore agira? Shaka kuba zamugira da. Ushaka gushaka umugore rero muzajya murara. Reka ndi Ariko umusilamu. oya, Ndi ikindi umusilamu. afite umwana wo kurara muri supanete, umwana mutoya. Niba ari ibyo rero, uramuha ebyiri. Ndi umusilamu ariko. Oya, ndamuhira. Ndi umusilamu. Yese ndaremuye. Oya, ngo ni umusilamu, ngo aremera kuza kurara muri iyo ngiyo itiriwe ivaho. Ariko ubwo naba mbaye umwinjira nanone, ako kantu ntabwo kaba ari sawa. Ako kantu kaba atari sawa, nta bintu byo Abantu kwinjira. babinjira muri aha ngaha muri kureba kino kiganiro, yemeye ko mwitesha agaciro. Ariko reka nkubwire, abinjira n'abantu bakorera mu Basi uzayimubwira agusange iwawe, wo kugira ngo umusange iwe. Umugore arashakwa ntagashaka. Ujye umubwira ati: "Zinga utwawe, ubundi uzi iwanjye." Ariko ni nabwo bugabo gutya. Ii! Ariko uzi ko wakwemera ukiyandayanda niba Kuko icyo gihe nanjye nakwifata nk'umugabo mu rugo nkajya nkugira. Ariko nanone bitari ari Fani ngo yajya kugira. Tutarahava, hari umugabo nabonye. Matera. Warayiguze? Hari umugabo nabonye ngo wahitanye umugore amujijije imitungo. Uwo mugabo ngo yashakanye n'umugore, ngo babyarana n'abana batatu, bamaranye imyaka 6 aba aramuta. Arongera ashaka undi, babyarana abana babiri, bamaranye amezi ngo ndako imyaka 4 aba aramuta. Ubwo abana babaye umunani. Babaye umunani. Arongera batatu, batanu. Uwo bishe ni uwa Arongera kangahe? ajya uwo bishe ni uwa gatatu nawe, ariko ngo hari umwinjira hari i Masaka. Umugabo yari yarinjiye kuri uwo mugore we. Yari yarinjiye kuri uwo nguwo, yari yaramwinjiye. Noneho ngo uwo mugore ngo yari afite imitungo, yimereye neza. Umugabo aragenda abageza atya ngo aramuhotoye, baramuhitanye, ngo arashaka kwegukana iyo mitungo. Ariko ikibabaje nanone ni uko iyo mitungo yashakaga ubundi atakiyibonye. N'ubundi Atazanayibamo. ntayo yariye. Atazanayibamo. Nta n'ubwo Uba aho ari. iwabo azayibamo. Ah, uba aho ari. Yewe, amakuru mfite ni uko ngo yahise atoroka, ngo yaragishakishwa, ariko ahari n'umutima n'ubundi ntiwatuma Ntacyo aguma hamwe. yageraho. N'ubundi bazamuta muri yombi. Oya. So, ubwo rero abinjira Si n'ibyo n'abantu ngibyo, bagenda hari babyara uko babonye. abahungu bari butereta abakobwa babanga bakabica. Ni abantu mwe ku mutima ari uwacu, dufite uburenganzira bwo kubaha cyangwa tukarorera. Muri gutwicira iki? None se niwo gusa cyangwa n'abahungu bari gutereta abakobwa, nabo bakabica? Amakimbirane Ni ku muri isi. Nyine nicyo ndi kuvuga ngo umutima ni uwacu. Nimba nanze kuwuguhereza, uri kunyicira iki? Buri wese, yaba umuhungu yaba umukobwa, agira umutima. Hano Kigali hari abagabo benshi, hari abagore benshi, hari abakobwa benshi. Watereta uwo ushaka, mwateretana Peter, n'uwo muri iyi ushaka. Kuki muri kwica abandi Muri bantu? iyi minsi, njye mba mbona ku bwanjye, nk'ijisho ryanjye cyangwa nk'uko mbitekereza, mba mbona ari iminsi ya nyuma turimo. Ejo bundi nagiye ku Muyumbo. Bavuga ngo ni iminsi ya Ejo bundi nyuma, nagiye ndende ku Muyumbo, ni umurenge wa Muyumbo, ubwo ni mu karere ka Rwamagana, akagari ni aka Bujyujyu. Bujyujyu. Nagiye gufata inkuru nakurikiranye imanza ebyiri. Habaye imanza ebyiri. Hari umugore wishe umugabo we amuteye icyuma, amukuramo amara. Hari n'undi ejo bundi. Abifashijwemo n'inshoreke ye. Iyo nshoreke ye yari umusaza. Ikintu cyambabaje, uwo mugore yasize abana. Ikindi cyambabaje ni uko uwo mugore, uwo mugabo yari umusaza, kuko ubona ko akuze. Icya kabiri, ubwo izo zari imanza ebyiri. Urwa kabiri rwari umugabo wishe Wishe umugore. umugore n'umwana. Noneho Yavuze si uko n'ibyo. yamwishe. Ejo bundi numvishe n'ahandi hantu ngo umugore ngo yakanze amanuza ariya Amapumpu. Amapumpu y'umugabo ngo Ari arayamena. n'amapumpu, n'amapompo. Umugabo yari ari kurira kuri kamera avuga ati: "Mana yanjye, basi bajye no kumvuza, sinzi nta kuri ubushobozi bwo. kwivuza. Umugore nabihagaze ati Umugore rwose yarayakanze. Namaze nimba nayamennye. Yari yakanze byo Ari kuyamena se? mukuri. Ahagaze ari mukuri we, umugabo agiye kujya kwivuza Ese yayamennye. yakandiye iki? Ari n'umugabo we babana mu nzu. Yari umugabo we. Reba, umuntu agiye gufata mumaranye yindi myaka cyangwa n'amezi, mwararyamanye, mwarashimishije, waramushimishije, ayo maboro yakanze wenda. Hari igihe yakubereye, yakuryoheye. Yari yakuryoheye, ndetse yatumye unabyara, muranabyarana. Yaranamubyaje, afite abana babiri. Muranabyarana. Ari ibintu nsigaye mbona kuri social media, nsigaye mbona ari ibisazi. Ntabwo ari kuri social media, ahubwo avuga ngo ibintu biri ku isi. Rero abantu bakavuga ngo wenda ngo ukuntu bisigaye bimeze inuza, hari ukuntu bavuga ngo abagabo nibo bananiranye n'abagore, byose ibintu byabaye. Oya, Rero abagore bimeze gutya. barananiranye, abagabo barananiranye. Kiruso ndetse na Muri Fanny, make ndagira ngo basigaye birirwa ndagira ngo tugaruke gato. Baherezanya aya ni uko babyita, basimburanwa. Uyu munsi nimba Ni abagore, noneho ejo ni dore abagabo. Kugira ngo ubyemere, si bavuga ngo nta ngo ibintu ngo byo kurwana ngo n'ibiki n'ibiki. Ngewe iremera mu ruturusu nzi umugore n'umugabo bameze neza, bafite n'amafaranga, bafite n'abana nimba ari barindwi, baranabyibushye bose. Ariko uyu munsi iyo umugore yakoze ikosa aratuza agakubitwa, ejo umugabo yakora ikosa nawe agatuza, umugore akamutimbura. Abo bantu Noneho Imana nawe ibahe ati, umugisha kandi bakomereze aho ngaho. Ibahera umugisha hano hantu. Bakomereze hari aho. umunsi Oya. umwe umwe azakubita Erega akamumena umva umutwe. Se, reka nkubwire, kubaka habaho kwihangana. Nimba umwe abangamiye undi cyangwa hari uwananiranye, aremera agahanwa. Birasaba ko umwe agomba guca bugufi. Kandi nta muturanyi ugomba kuza kubakiza. Kimwe rero mu byo nibaza, ntabwo byaba bituruka ku rushako gito, MC icyo bita urushako gito? Reka- Ni uburyo bw'imirambagirize, uburyo bw'imikundire, uburyo bw'imibanire, nta mpamvu Reka yaba nkuriye irimo. Fani, reka dutange urugero kuri MC Peter, kuko niwe nzi cyane, niwe tuziranye cyane. MC Peter amaranye n'umudamu we n'umufasha we 22. imyaka 22. Tumaranye imyaka 22, bafite abasore, bafite inkumi. Ubu yanashyingiza umusore w'ubu yashaka Cyane. umukobwa w'ubu yashaka hani. Cyane. Rero ubu bamaranye, nturumva nta n'umuturage urumva yuko mwigeze mushwana. Oya, twe ntibyaba. Imyaka 22 mumaranye, nta n'urumva mwigeze mutongana byibuze ngo Ntabwo yumve ko byabaho mwanatongana. kuri twebwe. Ese mw'abantu mwarese byibuze njyewe ngubu Nese musi yababwibanga bakoresha. Nta experience mfite njyewe mu rushako cyangwa gushaka, Waba ariko njyewe bwibanga ukoresha. Ngiye gushaka kubana uwo tubana ubu ngubu. Noneho n'ikintu kirenze kuri iki gihe, muri ino minsi urubyiruko rwicuruza rwabaye rwinshi tugereranyije n'abantu nyine tuzi mu myaka yashize. Fani, ugize Abicuruza basigaye baragize. Ugize imyaka ingahe? Mbabarira, wagira ngo bambenge kuko nshaje. Oya. Mbabarira. Uvugisha ukuri. Wenda wasanga aribyo bituma babona ahubwo ukuze. Bamenye ko nkuze rero. Hari abantu bakurikiye munsi y'Peter TV Show barimo bakureba, bakabona Fana aracyari akana, Ndakuze. mu rugo nta kintu Ntabwo yamara. navuga imyaka yanjye, hari abantu wenda bari bazi ko mfite nka 20. Bakabona hari game Fani utashobora agize mu rugo. Fani imyaka yenda yize. Fani agize imyaka 25, ntago Amennye nta mwana umuceri. arabyara. Amennye umuceri. Urumva, nta mwana arabyara. Kandi kuri MC Peter TV Ntabwo Show arashaka yaratubwiye ko afite umugabo umwana. ngo batandukane. Ese ni ukubera iki utinya gushaka imyaka ya 25 kandi dufite amakuru y'uko Aho ngaho uratuma abakunzi bacu bamukurikirana, yaba yaratubeshye, kuko hano yatubwiye ko afite umwana. Kuri MC Peter TV Show bazi ko afite umwana. Zari prank. Ese ibintu byose ukora byose aba ari ibyanyabyo? Zari prank, zari prank. Fani, no kwa MC Peter urabeshya? Njye ntabwo mbeshya. Fani. Nababwiye ibyo bazi Fani. babugiye babona. Kubera iki udashaka? Fani ni None se ko umukobwa- nkubaza abana mukurikiye, ni nkubaze umukobwa mwiza. sukira muri Paparavi Mu Intimba ya mu Ntimba ya Ravi. Ravi. Ukina uri Paparavi. Minisitiri Paparine. Paparine kuko si uri Paparine, ntabwo uri Papa Hani. Iyo ni filime. Natwe ni filime tuba duhabahereza. Nyine ngende kukubaza noneho, ubu turi muri true story ya Tujye life. muri true story iri live, tureke ibindi. Ya life. Ya life. Ya live, muri live. Yego, kubera iki udashaka? Uri umukobwa mwiza pe, n'abadukurikiye bari kubibona. Se nzishaka. Nawe ntuza igaragara na face n'umuntu ubibonye. Afite n'inyinya. Anatena neza. Nzishaka. Ese kubera iki udashaka? Nyine nzishaka. Mu myaka 25 ugize, wowe ntabwo ujya ugira inyota yo kuvuga ngo reka nanjye mbyare akana? Dore ikintu nge Nanjye rimwe na nk'uko rimwe Cyangwa- njya kenera nitwa abakobwa. Papa Gasaro nanjye. Cyangwa yabuze n'umutipe umutikura basi ngo yitwe Mama Gasaro. Dore ngewe ikintu kigiye Dusangwe kintera ubwoba. n'isuhuza, yego. Mu minsi yashize njye nacumbikiye. Umuntu Dusa waje ukasiga. wemeye mva mu rugo, ngiye muhereza inzu, urumva aba ari kubamo, ariko yari umugabo wahukanye. Umugore Urabona we umugabo wahukanye. Umugore we Umugabo ajya yahukana. Dore ukuntu byagenze sasa. Uriya ni umugore wande? Madamu yakoze. Yego. Nabonaga yahindutse, yabaye umusirimu, ntabwo amaze ameze kuriya. Urumva, ngewe umugabo baraje ari abashuti banjye, bansaba ubufasha, arambwira ati: "Hano hari umushuti wacu tuziranye ataranashaka, atamarana imyaka 6, nimba atari 6 ni 6, n'umugore we." Ati: "Ariko," ati, "byagenze gutya na gutya." Ariko ntabwo mu by'ukuri mu bintu byose yatubwiye ko umugore ari mu makosa, ariko akaba ari we wahukanye nyine. Ibintu byose yatubwiye nta kosa rye yigeze ashyiramo. Ariko mu by'ukuri ntabwo nyine ujya utandukana Dusa waje n'umuntu. ukansuhuza. Yaratubwiye ati: "Ngewe umugore wanjye ejo bundi yariyahuye, ntiyapfa." Ati: "Umugore Yariyahuye. asigaye yarananiranye, umugore ngo asigaye asambana hanze umugore." Ariko kwiyahura- ntiyavuga kwiyahura icyaha. bifite Ese Fani, Uretse iyo umugabo wumve se, ageze aho yahukana, urumva biba byoroshye? Uretse wumve, Se, reka mubwire. ntiyavuga impamvu nyirizina y'ibintu bapfa, kuko umuntu ajya kugera aho yiyahura hari impamvu. Wenda umugore yiyahuye, nawe ugize ubwoba pe, ubonye yakugwaho. Gusa Ariko abantu se bapepera. ni iki cyatumye yiyahura? Unamuba peperi. Gusa bimeze bite? Jyamo hariya hagati ubapepere. Tuvugishe abantu ukuri, barimo hano. iyi mpamvu yatumye uwo mugore afata umwanzuro wo kwiyahura, agasigo, nzi neza ko abagore aribo bakunda bakunda abana babo, Uretse nkubwire. agasiga umwana Uretse n'umugabo. nkubwire, uretse Uwo nkubwire. mugore bari Gusa bapfuye. umugabo yahukana byagenze bite? Umugabo? Yahukana Urugero byagenze nka Yakamwana yari yahukanye. Kamwana aza ko urugo rwari rwabunaniye. Abakurikiye, Dusabe ni madamu ya Kamwana. Tubwire, umugabo yahukana Dusabe ni byagenze umuntu bite? wihangana Bamunaniye pe. gute? Dusabe ni umuntu wihangana. Yabonye iby'urugo Sibyo? atabishoboye. Dusabe yaje Izihe ashaka nshingano? kubaka. Guhaha cyangwa kugira? Dusabe yaje ashaka kubaka. Genda bivuga nko reka jye mbaza. Mbana nabo Ntabwo ari umunsi ibyo ku guhaha. Mbana nabo umunsi ku munsi. Ibihe? Dusabe yaje ashaka kubaka. Kwisanzura nyine, ntabwo yisanzuraga nk'uko ubu ngubu yisanzura ngo arare aho ashaka. Nk'ubu ngubu nijoro twari Ntabwo turi kumwe. mukibana. Mbaza. Oya. Nk'ubu nijoro twari turi kumwe turi gusangira. Ngiye kubona mbona mu ma saa 7 dutashye, nari twari turi kabari kuri mugore wanjye. Dutashye ndamubwira nti: "Yaka, manukana na Etienne," nawe twari turi kumwe na Etienne, "manukana na Etienne mujye kuryama." Ahita mufata akaboko, mbwira motari agiye kumutwara mota, mpita mubwira ati: "Va aha ngaha, agenda." Motari aragenda, yakaranyishikuza arirukanka, ati: "Ngiye Sodoma, ngiye gushaka, ngiye gushakira indangamirwa, njye ntabwo narana." Kandi ikibi cyangwa niyo yazishyuye ntabwo azishobora, ngo yifashishe motari we akamufasha. Reka. Urumva nyine ibyo tuba turi kuvuga, dusa turi kuvuga ku ngo zo muri iyi minsi. Ingo zo muri iyi minsi, imyaka. Ingo zo muri iyi minsi. Nawe urwara ukuntu. Nanjye rwara. Nawe se ko wari warabwiye Ariko yarafite gahunda yo- akakutwite, agategereza ko ubyara agaheba? Oya, ariko niyagira yo kuba nta kigenda, aka ni umuntu wabyara. Ariko yabanje no kumubeshya. Oya. Ariko nanone tugaruke, Tuvugishe. abagore mubeshya abagabo banyu ngo kugira mugumane, cyangwa abakobwa mubeshya abagabo banyu kugira mugumane, ngo muratwite inda zidahari, mujye Ibyo mubitekereza. bintu bya prank z'inda wapi? Reka nkubwire. Izo prank zikunda kubaho ku Kandi bakobwa reka benshi, nkubwire. akabona Umva. umuhungu atangiye kumukatira, agahitamo kubita. Amubwira ngo atwite. aratwite. Akavuga Peter, ati: reka "Eh, Peter, reka nkubwire. umuntu ugiye kunzana Fanny, ntabwo namureka." Fanny, reka nkubwire, uri isugi? Ntabwo ndi isugi. Ukundanye n'abahungu bangahe utabeshya? Ntabwo ari benshi, ni batatu. Batatu mwatandukanye mupfa iki? Yewe, uwa mbere bamuhaye passe, birangira bamunkuyeho burundu. Uwa kabiri? Uwa kabiri yasubiranye n'umugore we bari bafitanye, okay, yigeze gusaba Wararusenye. Uretse, oya, yigeze gusaba. Yego. Ni urugero. Yigeze gusaba famille y'umugore, banga ko ashyingiranwa nawe, ko akunda amafamille atagukunda, kandi yaratanze n'inkwano. Birangije birangiye babineyemo. Nyuma haciyemo nk'imyaka ingahe, baza gusubirana, baza gusaba imbabazi, famille iza gusaba imbabazi kuko umugore yaranze gushaka undi mugabo. Urumva, birangira baje gusaba imbabazi, barasubirana. Dinde yo kujya kumusenyera. Aho ngaho tukihari, ndacyakubaza. Uwa gatatu? Uwa gatatu? Yarapfuye. Kutubwira uwa kabiri. Yapfuye hano, ubwo ntuteye umwaka. Ni umwaku mubi. Mweze. Ko bamuroze agapfa. Urugo Ubu ni rurasenyutse, umupfakazi. zirasenyutse. Oya, baramuroze Fana pe. ubu ni umupfakazi. N'igikobwa cyamukundaga cyamuroze kubera ukuntu cyabonaga nkundana nawe. Kiragupfakaza, urumva se, urumva se? Kirangije kiramuroga, kimugiraho, kuko nawe yajyaga kukireba, ariko nyine ari njye akunda, twari dufite na gahunda pe ndende inakomeye, birangira amushyiriyemo, avuga ati: "Fazari twese tumuhombe." Turimo turaganira, ubu witeguye kumbwiza ukuri? Ndacyakubaza ibibazo byanjye. Ndagusubiza. Uwa mbere mwaryamanye kangahe? Uwa mbere we yarenze Vugisha agenda. ukuri. Yarenze agenda. Kunda Nta Imana kintu wange nabaye. shitani. Byiza ry'Imana, niwe muntu wa mbere nakunze nkiri n'isugi, arenda agenda. Uwa kabiri mwaryamanye kangahe? Wari umugabo wanjye se, urumva. Aha, uwa kabiri Songo wasubiranye n'umugore we. Yego. Twahuye iminsi 3. Mwarya Ubwo ni mu nawe minsi wagusugiye. Kuko yahise Mwakoreshaga agakingirizo yahise cyangwa asubira mwakoreshaga? Ni nawe hanze, ntabwo yabaga mu Rwanda. Mwagakoreshaga cyangwa Twongeye Ni guhura. nawe wamusugiye. Twaripimye. Yego. Bakoreraho. Ntabwo twigeze dukoresha kondomu. Kubera iki ataguteye inda? Ni uko utabishakaga? Oya, nari ndi mu bihe bidatari byo gusama. Hari igihe tugera tukajya mu bihe byo gusama, kuko ngewe noneho bitewe n'ukuntu namukundaga, iyo aramuka anteye inda shumi yanjye, nari kwemera nkayibyara. Umwana Nkavuga ati ukamwita shumi yawe. Yewe, nta mugore, nta mugabo yabona. Yewe, nawe yawe. Kuri iyi misatsi. Ako kiro uri umugome, ni ukuri kw'Imana. Yari yambwiye ko azagaruka, ariko nyine muko kutagaruka birangira anansobanura, arambwira ati: "Sha, wihangane, gutya na gutya byagenze gutya na gutya." Kandi uwo muntu yaramufitiye umwana, ntabwo yari kwanga kubana n'umugore wamubyariye. Uwa gatatu se ni kangahe? Ubwo twari tugeze ku wa kabiri, uwa gatatu. Aza kuki muri kujya kumbaza amazimwe y'umugabo n'umugore? Bagira ngo bakubwire Wamubajije impamvu. inshuro uryamana n'umugore wawe mu cyumweru wazimye. Jewe. Ntabyo mbabwira. Kandi nyine ari uwanjye, ni buri Mwimenesha munsi. amabanga. Ni buri munsi. Yewe, atari mu gihe ki Mwimenesha amabanga. Umva. Atari mu mihango, ni buri munsi. Wiyemeje kuzabyara, hari igihe Wasanga wari ari mu mihango. Umva mbwire. Umva se, yewe wanjye hari igihe twiyemeje kuzabyara, ariko iyo atari mu gihe kinini. Uramwihorera. Ni buri munsi, buri munsi. Iyo atari mu mihango. Atari mu gihe cyo Ariko gusama. yagiye muri ona. Ntabwo twanagira. Wamushyize muri ona. Nta nubwo basiba. Oya, hari ubundi buryo twakoresheje bwa gisirimu. Reka rero mbibarize gato, maze mumbwire. Wakoresha kondomu uri kumwe n'umugore? Hanze aha ni amakosa. Hanze aha birimo biravugwa, ndagira ngo tubivuge wenda mu kanya gatoya, tugire ikintu tufasha abantu. Birimo biravugwa ngo abakobwa bose bakora mu kabari ni indaya. Ntabwo ariko kuri. Ese nibyo? Mufashe abantu bakurikiye MC Peter TV Mu Show, kabari mubambwire. Sibahemba. Nje gukora kugira ngo umpereze amafaranga nkeneye, nanjye nguhereze amaboko yanjye, kuko aricyo kiba cyanzanye, nawe njye kugaburira abana, cyangwa wenda nimba nanjye nitunga nitunge. Gute uzambona mu kabari ukumva ko ndi indaya naje gukorera amafaranga? Indaya ni ahantu zitaba. None se ubu abantu bo muri Uwo ni umuvumbyi. iriya televiziyo ni RDB, ni hehe bigeze guhitinga mu minsi yashize ngo birukanye abakozi benshi kubera gusambanira amabiro? Ngo televiziyo RDB ngo birukanye. Ntabwo nzi ngo ni iyihe televiziyo. Ariko byaravuzwe. Yabisobanuye. Birukanye abantu benshi kubera gusambana muri biro. Ubwo si uburaya? Ntabwo indaya ahantu mu gihe ko zinari. Noneho reka maze mberurire, ntabwo ariho. Hari abantu birirwa bavuga ngo abakobwa bose ngo babone kuri social media ngo ni indaya. Nk'ubu hari umuntu nigeze kubwiza ukuri ngo ngwino, ngo nkore kujya muri salo, ngiye nsanga njya muri salo, ariko unjyanyeyo ndamwangira. Wamubonye Bahizi. Abarambwiye Bahizi ngo ngewe Venusiya. ngo n'abandi bose Amaze bankatira iminsi ariko arwaye. twahuye, ngo noneho wanze ko duhura. Tujya Ni wa ahandi. mugabo we, ngiye mpanga iki nawe? Nimwagiye muhamagara n'abantu mwabubashye, mwashyizemo na discipline. Abakobwa bose bakora mu kabari ntabwo ari indaya. Hari uza wenda ari aderese y'uburaya, sibyo? Ntabwo nabihakana. Indwara. Hari n'uza aje gushaka amaramuko. So rero bose Wajyayo mukazajya ariko. mubafata kimwe, muzajye mubanza muganire nabo, mumenya We ni ukora icyamuzanye ikiganiro aho n'usoza ngaho. turajyayo. Mujye mubabarira. Birimo biravugwa hanze aha ngaha ngo iyo umukobwa umuterese adashaka arakwica. Byaba ari byo byo? N'umuhungu iyo aguteresha utabishaka arakwica. Babaye ibyihebe. Ese ni umwe cyangwa babiri? Barihebye. N'abahungu. Ubu ngubu Fani. We nangaho urugero, we nangaho urugero, shaka wenda tanga urugero kuri Jackie. Bamuhemukira. Fani amaze guhura n'abahungu benshi bamuhemukira. Bamutekera imitwe. Bamutekera imitwe, baza bakamurya amaturu ubundi bakigendera, bagasubirana n'abagore babo nk'uko yabivuze, bakaza bakamurya amaturu, bakamurya amaturu, bakamurya amaturu, bakamurya amaturu, bakamurya amaturu, bakigendera, amarawundi menshi. Barya amaturu. Bakigendera. Bigendera. Ibyo bintu nawe byamutera ntuza depression, kubera yuko baza bagasubirana n'abagore babo ntibabane, kandi nawe aba ashaka kubaka urugo kugira ngo nawe abone aho uwo mwana, cyangwa nawe yicare mu rugo rwiwe, abe umuntu. Agafata Ariko amaturu umwanzuro wo baza kureka. bakamurya, bakamurya, bakigendera, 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 bakigendera. Akantu k'amaturu bamurya. Amaturu. Ko kantu k'amaturu. Kiro garuka hano, kiro garuka hano, kiro garuka hano. Ibyo bintu by'amaturu bamurya ko abakurikiye MC Peter TV Show, ndagira ngo mbabwire ngo ano maturu Kiroza arimo avuga, wagira ngo ayafitemo uruhare cyangwa hari pase yoherejeyo. Imubwira inshuro yawe ndaguye najya gutwara. Kiro, nyibwirira, abakobwa kuko bakora mu kabari ni indaya, cyangwa biremeye ko umukobwa yakora no mu kabari agiye mu kazi? Ariko reka mubwire, turimo turaganira, ni gute umukobwa yaza gukorera 50,000? Mu kabari aba mu nzu ya 50. Ariko utubari Inzu twose ntabwo zaruriye. dutanga 50. Uretse erega ubu ngubu Abantu bose bafite utubari bandika muri commentaire nimba abakozi be bose bahembwa ni urugero 50. nanze. Ni urugero. Ni urugero ndi gutanga. Nk'umugani. Ari gukorera 50, okay, reka tuvuge Twemere 100. n'100. Reka tuvuge 100, arimo arakorera 100. Araba Ari mu nzu kuba ya mu 50, Ikibazo aresha rero, stock ya uri kunca mu 50, ijambo, reka mvuge ubundi nawe birangira uravuga. Hari ikindi? Ikibazo Aba mu ahembwa 100, aba mu nzu y'100. Uwo mukobwa uhembwa ayo mafaranga nawe ari umusirimu, nawe ntabwo yajya kuba mu nzu ya 50 ya chambrette. Chambrette izi zarahenze, zaruriye hano igikoni ntiwabona Nanjye chambrette. nayibuze ya 50. Fani, utabeshye, inzu ubamo si iy'icyumba na salo? Ishyura 80. Uyishyura 80, okay. Inzu y'icyumba na salo 80, azaba mu nzu ya 80, ahembwa 100. Ese izo 20 zizamugurira Zizava amavuta? Izo 20 zizamutegera moto? Izo 20 zizamushyiraho Azaziryamo? imisatsi? Izo 20 azaziryamo? Azashyiraho inzara. Rero baba bafite abagabo cyangwa n'abandi, cyangwa yahura n'uwo Abunganizi. muntu, abunganizi, abafasha nyine Noneho ubwo wowe uragira uti twemere ko abakobwa benshi bakora mu kabari ari indaya? Ntabwo ari indaya bose. Ese ko twabyita indara? Ntabwo ari indaya, Cyangwa ariko man. Abafatanyabikorwa. Reka mbwire abantu bakurikiye MC Peter TV Show, mbabwire ngo Guys, mujye mwubaha abakobwa bakora mu kabari pe. Akantu k'abafatanyabikorwa Kirosa ashyizemo. Impamvu mvuze ngo ni abafatanyabikorwa nyine b'abo bantu baba bahuye bakajyana, bagafashanya kumva Ubuzima. gukora bya bintu nyine, Bagafatanya ubuzima. Imibonano. None se twemere ko abakobwa bose bakora mu kabari bagira abo bunganizi? Oya, twabonanye se njye nawe? Turi kubonana, turi kureba. Oya, ubu turi zizavi gutya nyine. Oya, hari umuntu umwe Imibonano mukuru mpuza. Hari umuntu umwe mukuru nzi wavuze ngo byitwa imibonano kuko hahuye abantu babiri. Hahuye abantu babiri Muri benshi ntabwo bari bagahuza imibonano, bagahuza ibitsina, byitwa imibonano. Ibindi byaba inama, nibyo bihuza abantu benshi, cyabyaye ibiganiro, ariko Reka tuve ko byitwa imibonano. bitwa bunganizi. Impamvu abo bunganizi baba bagize gute, babunganiye uwo mukobwa nagenda agahura n'uwo muhungu cyangwa n'uwo mugabo, bakaryamana, yenda akamubona n'ibyo 20,000 cyangwa 30,000, azaba amwunganiye kuri ya nzu cyangwa amwunganiye kuri bya bindi ya misatsi ashyiraho. Babunganiye bangahe? Agira gute? None se umukobwa ukora ibyo bintu tumwite indaya kunganira bangahe kuva waba- cyangwa Oya. ni ubuzima? No, aba ari umufashwa. Nyamara ndi kuvugisha ukuri, niba ndavugisha ukuri kanjye kwihagarika. Ngo aba ari umufashwa. Reka njye So, kwihagarika. reka mbwire abantu bakurikiye MC Peter TV Show, reka dusoreze aha ngaha, dusabe fana abasezera, ariko akantu k'umufashwa, akantu Kirosa avuze, rwose muri comment muze kutubwira. Twamenya ko abakobwa bakora mu kabari bose si indaya, ariko Kirosa aragira ati barunganirwa. Ubwo rero bunganirwa si indaya, ahubwo ni ikibazo cy'ubuzima. Ese koko nibyo? Tubishyigikire? Ni umuco se Ntabwo ari iwacu? byo. Tuwemere? Ntabwo ari byo mwibyo bashinza, ntabwo abakobwa bose bakora mu kabari ari indaya. So muri comment rero munyarukire kuri MC Peter TV Show, mwibuka N'abamaze gukanda iminsi bavuga ngo ghostinga ni uburaya, ntabwo ari uburaya. Mwibuke gukanda rero subscribe, like ndetse na comment. Inama zanyu turazikeneye kuri MC Peter TV Show. Bye.